twumve aho twisanze kuri uyu munsi wa nyuma muri kano kanya isomo ryacu riraba ari ubwi rubw'amadimansiyo reka dusome muri Yohana igice cya mbere guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa cumi n'umunani aha tubwira ati mbere na mbere hariho jambo jambo yahoranye n'imana kandi jambo yari imana wowe yahoranye n'imana mbere na mbere ibintu byose niwe wabiremye ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe na we muri we harimo ubugingo kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu uwo mucyo uvira mu mwijima ariko umwijima ntiwawumenya hariho umuntu watumwe n'imana witwaga yohana wo yazanywe no guhamya iby'umucyo ngwatume bose bizera icyakora uwo si we mucyo ahubwo niwe wahamije ibyawo uwo mucyo niwe mucyo nyakuri kandi ubwo nibwo yatangiraga kuza mu isi ngo amurikire umuntu wese yari mu isi ndetse ni we wayiremye nyamara ab'isi ntibamumenya yaje mu be ariko abe ntibamwemera icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'imana abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'imana Jambo kerbera yabaye umuntu abana natwe tubona ubwiza bwe busa n'ubw'umwana w'ikinege wa se yuzuye ubuntu n’ukuri. yohana yahamije ibyuwo avuga yeruye ati uwo ni we navuze ni wuzaza hanyuma ni we unduta kuko yahozeho ahozeho ntarabaho kandi ibimwuzuye akaba ari byo twahaweho twese ni ubuntu bukurikira ubundi kuko amategeko yatanzwe na Mose ariko ubuntu ni ukuri byo byazanywe na yesu kirisito uhereye kera kose nta muntu wigeze kubona imana ahubwo umwana w'ikinege uri mu gituza cyase ni we wayimenyekanishije icyama ubugingo bwacu Imana ikabuhesha umugisha ijambo ryayo inatwemerere turisobanukirwe isomo ryacu ni iri ubwiro bw'amadimansiyo nimwicare mwese nyamuneka muri kino cyanditswe tumaze kubona twumvisemo yuko hariho andi majuru andi madimansiyo kandi twumvise yuko imana yo nta muntu urigera ayibona na ariko nta gushidikanya mu byanditswe tubwirwamo yuko imana yiyeretse umuhanuzi mose ndetse yari yaraniyeretse umuhanuzi akabana asoko kuza burahamwe yari yaraniyeretse ndetse na noa yari yaraniyeretse na enoke yari yaraniyeretse kandi na adamu aho rero murumva yuko aho yavuganye na adamu hamwe na eva kabone n'ibyo byose byanditswe biratubwiye ngo imana nta muntu n'umwe na mba urigerayo ayibona murumva yuko impano ubwayo ahangaha turabwirwa mu gitabo cyo kuva igice cya mirongo itatu na gatatu murongo wa mbere ugakomeza reka dusome icyo cyanditswe igice cya mirongo itatu na gatatu umurongo wa cumi na rimwe ugakomeza haratubwira turebe hano igice cya mirongo itatu na gatatu ariko reka duhere ku murongo wa cyenda avuga ati ''monse yamara kuryinjiramo ya nkingi y'igicu ikamanuka igahagarara mu muryango waryo uwiteka akavugana na Mose abantu bose bakabona iyo nkingi y'igicu ihagaze mu muryango w'iryo hema bagahaguruka umuntu wese akikubita hasi mu muryango w'ihema rye akaramya uwiteka akavugana na mose barebana nk'uko umuntu avugana n'inshuti ye mose agasubira mu ngando ariko wa musore umufasha Yosuwa mwene mwene ntave muri iryo hema uyu yoshua niwe waje kuba uwasigaye mu cyimbo cy'umuhanuzi Mose ariko nkumva uburyo ibihe byose yabaga he yabaga mu ihema kandi yari uwafashaga cyangwa se yari umugaragu wa Mose nka kwa kundi byagenze ku wasimbuye yabaye nde elisha ariwe wakoreraga elia ahangaha ni mu mvanga uko wakomeza wavuga noneho mose abwira ati dore ujye unege kuti jyana ubu bwoko ntumenyeshe uwo udutumanye ariko waravuze uti ntuzi izina kandi wangiriyeho umugisha nuko rero niba nkugiriyeho umugisha koko nyereka imigambi yawe kugira ngo nkumenye mbone uko ndushaho kukugiriraho umugisha kandi wibuke ko yuko ubu bwoko ari ubwawe aramusubiza ati ubwanjye nzajyana nawe nkuruhure mose aramubwira ati ubwawe nutajyana natwe nudukure ino ikizatumenyesha ikiza ikizamenyekanya yuko jye n’ubwoko bwawe twakugiriyeho umugisha ni iki si ukujyana natwe bigatuma jye n’ubwoko bwawe dutandukanywa n'amahanga yose yo mu isi uwiteka abwira Mose ati n'icyo uvuze icyo ndagikora kuko wangiriyeho umugisha nka kumenya izina nuko aramubwira ati ndavuga ngo mose nuko mose aramubwira ati “nyereka ubwiza bwawe burabagirana uwiteka aramubwira ati ubwanjye nzanyuza kugira neza kwanjye kose imbere yawe nzivugira mwizina imbere yawe ko ndi Uwiteka kandi nzagirira ubuntu uwo nzagira ubuntu kandi nzababarira uwo nzababarira kandi kandati ntiwareba mu maso hanjye kuko umuntu atandeba mu maso ngo abeho kandi ati hariho ahantu bugufi bwanjye nawe uzahahagarare ku rutare kandi ubwiza bwanjye bukikunyuraho nzagushyira mu busate bw'igitare ngo utwikirize ikiganza cyanjye ngeze aho marira kunyuraho maze ngo utwikurureho ikiganza cyanjye urebe mu mugongo hanjye ariko mu maso hanjye ntihaboneka aha mwumvise iki gikorwa gikomeye cyane cyagombaga kuba imana irimo inyura imbere ya mose kandi akabona mu mugongo vuba mu bitugu mu mugongo w'imana hakaba ngo nyuma yaho ho ikiganza cyanjye maze urebe mu mugongo wanjye ariko mu maso wanjye ho ntihaboneka hano rero mwumvise uburyo ndetse n'imbere gatoya icyo gihe aho ku musozi sinayi mose yahazamutse ari ubwa kabiri kubera yuko inshuro ya mbere yari yahazamutse nibwo twumva uburyo yari yamanukanye ibisate by'amabuye byanditseho amategeko asanga abantu bari mu mibereho yayindi bari barimo arangije amena bya bisate by'amabuye byariho amategeko nuko mose yagombaga bundi bushya kongera kuzamuka uwo musozi kandi yari yamazeyo iminsi mirongo ine atarya atanywa hejuru ku musozi Sinayi igihe yari yazamutse kandi yari yahawe ibisate by'amabuye byanditseho amategeko aramanuka arangije amena bya bisate by'amabuye biriho amategeko yagombaga gusubirayo bundi bushya azamutseyo imana yombwete ngaho ibarize ibisate by'amabuye uko ari bibiri ni wowe noneho utahiwe ku giti cyawe kwitegurira ibyo bisate by'amabuye nuko uzamuka aho ngaho angahe aratugahita uwiteka abwiramose ati wibarize ibisate by'amabuye bibiri bisa n'ibya mbere nanjye ndandika kuri ibyo bisate amagambo yari ku bya mbere wamennye ejo mu gitondo uzabe witeguye uzamuke umusozi wa sinayi mu gitondo umagararire imbere ku mutwe wawe ntimwumva mwumvise aho mose yagomba guhagarara kugira ngo yakire ijambo ry'imana mu mpinga y'umusozi hejuru ibyo nanone ni ishusho n'urugero bigaragaza iki bigaragaza ahantu hagaragara ubukozi bwa monse ku munsi wa nyuma ni hehe hano mu mpinga y'umusozi wa siyoni umusozi w'imana ari naryo itorero ry'umwamiyesukirisitu rero mwumvise yuko aho ngaho mu mpinga y'uwo musozi niho imana yabarije ayo mabuye by'abisate bibiri aribyo yanditseho ayo mategeko none mwumvise yuko ku munsi wa nyuma imana izibariza imana yakomeje kubariza kuri uwo musozi uwo ni umusozi wa siyoni yakomeje kubabariza amabuye mazima abo ni twebwe twese abo mu gisekuru cyacu n'abo mu bisekuru byatambutse ariko muri ayo mabure yose azabaza azabazamo ibuye rimwe ibuye ridatewe n'amaboko y'umuntu ndetse natwe twese turi amabuye adakaswe atabajwe n'amabuye n'amaboko y'umuntu ahubwo tubazwa n'imana ihoraho yesu kirisito yesu kirisito mu mubiri wa watewu fania yigaragariza muri buri gisekuru yakomeje kubaza guconga amabuye mazima abahamagara bakusanyiriza amwe akora muri bo kuvuka gushya bizera kirisito nk'umucunguzi wacu kandi ibyaha byacu byose bikizwe n'amaraso ya kirisito maze tukakira umwuka we Wera. uko niko twagiye ducongwa tubazwa kandi tugashyirwa ku musozi wa siyoni musozi w'imana imbere mu mibanga Yesu kirisito kandi murumva uburyo mu yindi demansiyo muri irindi juru ibi byose byagiye bihabera kandi byarangiza bikagaragarizwa hano muri kino kirere cya mu isi aho mwumvise n'uburyo monse nawe afitanye isano n'iryo juru rinini cyangwa se iyo demansiyo yindi ijuru imana ibamo kandi aho ni naho muri iryo juru imana ikorera monse rero yazamutse uwo musozi ajyanywe no kwakirirayo bundi bushya amategeko y'imana yanditswe kuri ibyo bisate by'amabuye mose yari azamukanye ashyira imana aho ngaho aho rero mwumvise ko hari mu gitondo nanone murumva yuko ni mu gitondo cy'umunsi mushya wa disipansasiyo nibwo icyo gihe imana itegeka ko Mose azamuka akajya ku musozi w'imana akajya mu kiyo gice cy'umusozi w'imana ahangaha baratubwira ati ejo mu gitondo uzabe witeguye uzamuka musozi wa Sinayi mu gitondo umuhagararire imbere ku mutwe w'uwo musozi ahamwumvise yuko monse yari ari muri icyo gice Chohasi, pero luego ma, hejuru, ma, yo hasi ariko nyuma yagombaga kuzamuka akajya hejuru mu mpinga niyo mpamvu tubona uburyo mose muri disipensasiyo y'amategeko yakomeje kuba mu gice cyo hasi hano aha kubera ko muri dispensasiyo y'amategeko nahajyanye n'ikibuga cyo hanze rero yari ari hano hasi ahagana mu gikari ariko mose yagombaga kuzamuka akazamukuye umusozi akagaragara imbere y'imana ku munsi wa nyuma mu gitondocy'umunsi wa nyuma mu gitondo cy'ikinyagihumbi cya karindwi aho ni mu gitondo cya disipensatiyo y'ubwami aho ndetse ni mu gitondo hano hejuru mu isekurukomeza imfuruka aha niho agomba kuba ahagaze nuko rero mwumva uburyo yazamutsa akaza hano hejuru ku munsi wa nyuma ariko mu gitondo cy'umunsi mushya wa dispansiyo ndetse mu gitondo gishya cy'umunsi mushya wa dispansiyo umunsi mushya wa dispansiyo kugira ngo ahagarare imbere y'imana maze ahabwe ijambo ry'imana ijambo ry'imana ryanditse ari ryo imana ubwayo niyo iryiyandikira mutega amatwi mwumve niyo mpamvu dutahura yuko Imana yandikaga kuri ari ry'amabuye bya bisate by'amabuye uyu munsi wa none turatabura ko bwo imana izabyandika ku bisate by'umubiri umutima w'ibiremwabantu ni ukuri imana izandika mu mutima ku bisate by'umutima wa mose imana izahandika ijambo ryayo aha ari aho hejuru kandi mu mpinga cyangwa se mu gasongero k'umusozi wa siyo ni umusozi w'imana itorero ry'umwamiyesukirisito kandi aho ngaho niho azahamagarira intore zose z'imana maze imana izandika ku mitima yabo bose nabo ijambo ryayo ariko hakoreshejwe kubwirizwa k'ubutumwa bwiza bw'ubwami hakoreshejwe ubukozi bwa mose kubera yuko hakoreshejwe ubwo bukozi imana ishyira mu muhanuzi nyuma yaho niho imana inyura yandika ijambo ryayo mu mutima no mu bugingo bw'abantu ariko wabarinde imana imana umwuka wera niyo ikora uwo murimo umwuka wera niyo ukora uwo murimo akandika iryo jambo mu bugingo no mu mutima w'ibiremwa abantu aho rero mwumvise uburyo ku munsi wa nyuma imana izaba irimo yandika mu bugingo no mu mutima w'intore z'imana nk'uko hakunda yagiye yandika ibyo mu bisekuru birindwi byose mu bugingo no mu mutima w'abana b'abahungu n'abakobwa b'imana hakoreshejwe uko igaragaza kwa isi uku isi umwuka wawe nawe anyuze muri ba malayika ba mesaje be noneho ku munsi wa nyuma tubonye yuko hariho amabuye mazima yo mu gisekuru isekuru icyu bari komeze imfuruka nk'uko hagiye habaho n'andi mabuye mazima mu bisekuru birindwi by'imbere mu itorero Yesu kirisito aho ni hagati mu banyamahanga none ku munsi wa nyuma nibwo imana izandika mu bugingo no mu mutima yandika ku mabuye y'umubiri imitima ndetse n'ishyanga ry'abaheburayo yandika ku bisate by'imitima y'ibihumbi ijana na mirongo ine na bine by'abaheburayo imana izabandikamo ijambo ryayo amategeko yayo ariko hakoreshejwe ukwigaragaza kwa yesu kristo mwuka wera na wanyuze mubukozi mu bukozi bwa mose n'ubukozi bwa eliya kimwe n'ubukozi bwa yesu ubwo ni ubukozi butatu bukomeye cyane bwasezeranijwe ko buzaba burimo bugaragarira mu gisekuru cyibere rikomeza imfuruka ndetse muri y'ubwami nanone kandi mwumvise yuko kum n'ubukozi bwa eliya nabwo bwaje mu kibuga cyo hanze ni ukuvuga ngo ubwo bukozi bwaje hahandi muri dispansasiyo y'amategeko nyuma yaho burambuka buza no mu kibuga cy'ahera ariho muri dispansasiyo y'ubuntu ubwo bukozi bwahageze bute rero bwagiye bunyura hano muri kuno kwigaragaza kwa buno bukozi bugaragara mu nteguza yo kuza kwa kabiri kwa kirisito mu kwigaragaza rero k'ubukozi bwa eriya muri iyo hantu mubatiza we yari ari mu kibuga cyo hanze kuberako ko iyo hantu muri disipansasiyo y'amategeko kimwe nanone none igihe ubwo bukozi bwigaragarije muri erisha nabwo yari muri disipansasiyo y'amategeko nuko rero nabwo yari mu kibuga cyo hanze n'igihe yigaragarizaga mu mwanuzeriya nabwo yari muri dispensou a matéria, não correram aho ngaho ubwo uko kwigaragaza kubwo bukozi bwa eliya el muri rero mutishubiti bwagaragariye mu kibuga cyo hanze mwumvise uburyo ubwo bukozi bwinjiye muri disipansasiyo y'ubuntu bwigaragariza muri revera wiriya nyuma yaho rero murebe uburyo ibyo ngibyo byagiye bibera hano aha ngaha mu gisekuru cya karindwi cy'itoro ry'abanyamahanga nk'uko ubukozi bwa eliya bwazamutse buva mu kibuga cyo hanze uko niko bwaje bugera ahera ndetse buva n'ahera noneho byasezanijwe ko ubwo bukozi buzajya aha ahera aho bashyira mu kwigaragaza ko ubukozi mu bwoko bwa ku nshuro gatanu ndetse mu gusohozwa kumwe wo mu myerayo ibiri nka elia mu kwigaragaza kwe kwa gatanu kandi ari kumwe no kwigaragaza kwa kabiri kwa mponde nk'undi wo mu myerayo ibiri none se n'induzanye ubwo bukozi bwose ubu ni yesu kirisito mu mwuka wera nanone kandi bukagaragazwa hakagaragazwa n'ubukozi bwa yesu ku nshuro ya kabiri urumva buryo ubwo bukozi bwose burazamuka bukaza mu gisekuru cbarkumeza imfuruka kubera iki rero ni ukubera ko yesu kristo mwuka wera niwe wagiye azamuka yagiye azamuka ava mu kibuga cyo hanze ajya ahera yava hera akinjira ahera hera cyane none se yesu Kristo yabaye no mu kibuga cyo hanze yego rwose nibyo yesu ubwo si we wavuze ngo Aburahamu yifuje cyane kubona umunsi wanjye arawubona kandi aranezerwa barabumbwira bati wowe utaba imyaka mirongo itanu ukavuga ngo wabonye burahamu yesu aravuga ati mbere y'uko burahamu aba ndiho byose bishoboka bite niba yesu yari yaravutse abyayewe n'umwari mariya uwavutse abyayewe n'umwari mariya ni wa mubiri ufatika ariko uwari uri imbere muri uwo mubiri ufatika we yabayeho mbere ya burahamwe yabayeho ndetse mbere ya adamu yabayeho mbere y'ibiremwa abantu bose mbere na mbere hariho jambo jambo ijamboyaranye n'imana kandi ijambo yari imana uwo mbere na mbere yahoranye n'imana kandi ijambo yabaye umuntu nuko atura hagati yacu aho murumva ko ijambo yambaye umubiri atura hagati yacu ijambo yahoranye n'imana kandi ijambo yari imana ndetse ijambo niwe waremye ibintu byose nuko yesu kirisito rero mwumvise yuko mu isezano rya kera igihe aburahamu yabonaga umunsi we aho ngaho christ avuze ko aburamuye yanejejwe no kubona umunsi we ibyo byabaye byari rero turabona ko igihe sodoma nagumura byari bigiye kurimburwa eruhimo yaragaragaye ari kumwe n'abamarika bakomeye gaburiyeli na mikayeli kandi biyereka Aburahamu Aburahamu amwakiriza ikimasa cyoroshye ni ukuvuga ngo yamwakirije ibyo kurya byiza imitsima ndetse yari yokeje ndetse amwakiriza n'amavuta y'inka n'ibindi byo kurya byiza mbese maze erohime yemera ubutumire bwa burahamwe aburahamwe akavuga ngo icyo cyo cyatumye munyura hano nuko rero ndabakarabye ibirenge mbanagura ivumbi ku birenge byanyu maze mbakiriza ibyo kurya byiza maze ategeka ko bateka ibyo byo kurya byiza iruhima ararya gaburiyeri na mikaire bararya aburamu kandi yari ari kumwe nabo nta gushidikanya na ntaburamu nawe yarari aho ngaho arimo arya aburamu aranezerwa arimo abona umunsi w'umwami yarimo abona umunsi w'umwami yasukurisite kubera ko aho ngaho yarimo amubona mu buryo bwa mbere y'igihe bitari byaba abona kuza ku mwami nuko rero none se kuza ku mwami byari kumera bita muri ubwo buryo bugaragara niko byagombaga kugaragara akaza ari umuntu umuhanuzi ushobora kurya agasangira n'abana baburahamu kubera ko mu gihe ubwo hagombaga kuzasohozwa bya bindi byerekaniwe aho ngaho mu gihe byagombaga kuzasohora hagombaga kuba hari urubyaro rwa burahamu mbere na mbere urubyaro rwa burahamu mu buryo bw'umubiri barimo babona kuza kwa mbere kwa kirisito ndetse ku munsi wa nyuma noneho urubyaro rwa burahamu ariko mu kwizeraburahamu urubyaro rwa burahamu urubonekeye mu kwizera yesu kirisito ari we adamu wa kabiri ndetse n'uwa kabiri nde isaka ndetse n'uwa kabiri wo na soromo wa kabiri kandi muri uko kwigaragaza ko ku munsi wa nyuma aho niho dutahura yuko abana baburahamu mu kwizera ari aribo bavuka babiheshejwe no kwizera kuri si umucunguzi wacu abo ni bo bagombaga kubabona eruhimu aje bwa mbere muntuguza yigaragaza ndetse muri uko kwigaragaza akaba ariho bamubona arimo arya nk'uko ibindi birimo abantu bose barya naho ku munsi wa nyuma bwo muwategurijwe noneho akaba ariho noneho tuzaturimo tumubonera tunamuteze amatwi kandi binyuze muri uko kwigaragaza kwe avuga ibintu bigomba kuba bidatinze bigiye kuba muri iyi si nka kwa kundaburamu nawe yumvise eruhimu arimo yigaragaje mu buryo bufatika yarimo arimo iki yari amubwira impamvu yo kuza kwe n'ibirebana n'iyi si mwitegereza uburyo imana yari yavuze ko yamanuwe no kwirebera niba ari ko cyangwa atari ko bimeze ibyari byageze mu matwi yayo mu ijuru imbere yo kugaragara kwayo rero yari yamanukanye n'abamarika bayo bakomeye gaburere na mikaya iri aribo bashinzwe kuyobora ingabo zose zo mu ijuru nkumvise yuko mbere na mbere babanjirije aho Aburahamu yari ari nyuma yaho nibwo ngaburere na mikaire berekeje isodoma n'igomora ariko eruhamwe we asigarana na aburahamu arimo amuhishurira ibintu byagombaga kuba kandi Aburahamu agerageza kuba yasabira imbabazi umuhungu yarabere ese wabo n'umuryango we n'umuryango we ariko aburamu niba niba ntago warembura nta abakiranutsi n'abakiranirwa we uri umucamanza w'isi yose ntago wakora ibyo kubera ku imana niyo mucamanza w'abatuye isi bose nuka imana iramubwira iti aburamu aramubwira ati ntago warimburana abakiranirwa n'abakiranutsi niba uri umucamanza w'abatuye isi bose nibyo yashakaga nko kuvuga nusanga se hari abakiranutsi mirongo itanu uzarimbura ririya ishyanga ryose cyangwa se abo bantu bose aburambe icyo yarimo agerageza kugenda ashaka ni uko imbaba z'imana zakomeza kwaguka zikagera no kuri wa muhungu yaraberewe se wabo iyo imana iza kurimbura kariya gace kose roti n'umuryango we nabo nabo bari kurimburwa maze imana iramubwira aburambe uramubwira ati niba hariyo abakiranutse mirongo itanu uzarimbura kariya gace kose aburahamu aho murumva yuko yatekerezaga ko muri ako gace niba roti n'umuryango we ariho bari kandi bakaba barororotse ku rwego yashoboraga kuba bafite nk'abantu mirongo itanu bari kumwe nawe cyangwa se byibuze bake bakaba ari abantu mirongo itanu bari kumwe nawe ari abizera imana ya aburamisaka niya kobo kandi bakaba barishingikirizaga ku bitambo bya ya matungo ariyo bagendaga batambira imana kubw'icyaha rero roti nk'iyo kuba yarakoresheje neza igihe cye aho ngaho najye kwiyegurira gusa gukora no kunguka amafaranga no gushaka imyanya y'icyubahiro hariya muri sodo gomora ahubwo ndetse akagerageza no kumenyekanisha gahunda y'imana akamenyekanisha ijambo ry'imana imana yaburimu ntese akanayakubuza rero ibyo roti yaza kubikora yari kuba afite iteraniro runaka rigizwe wenda n'abantu mirongo itanu byibuze aribo bakeya icyo ni cyo ngirakamaro cyane icyama imana ntikemere ko habaho amateraniro yagira abantu bari munsi ya mirongo itanu byibuze babe mirongo itanu n'umwe na pasitora arimo aba aribo bakeya muhirimbane hirimbane mu birwanirire kandi buri mupasiteri agerageze kubona abantu mirongo itanu akomeza ahirimbane kugira ngo ndetse iteraniro rye rikomeze kuri ryaguke guke rero nta kurakarira wa wundi utaragejeje muri mirongo itanu ndetse n'uwagejeje mu gihumbi na we ntabwo akwiye kwiyemera ngo avuge ngo hoya rega ngenzi gukora cyane kuruta abafite abantu bakeya huya ahubwo vuga uti byabaye kubw'imbabazi n'impuhwe z'imana ariyo yakomeje gushyira muri kano gace k'abanyamerika hati na na karayibe abana b'abahungu n'abakobwa b'imana ari bo bejejwe n'amaraso ya kirisito mu yandi magambo baratsindishirijwe nuko rero abongabo ni abakiranutsi mu maso y'imana rero ku mana kugira ngo bagirirwe imbabazi bagomba kuba bari mu gace runaka katari munsi y'umubare w'abakenewe muri ako gace kandi ntabwo abo bakiranutsi aribo bagombaga kujya gutakambira impano bwabo bisabira imbabazi ntabwo ari roti n'umuryango we ahubwo ni aburahamu ariyo wari umuhanuzi wa dispansasiyo ni we agombaga kubikora kuko yari umuhanuzi wa dispensation ni we rero wagombaga gutakambira imana agasaba imbabazi z'imana ko zamanukira abakiranutsi bari batuye ku isi ni mpamvu rero mu mateka ya bibiliya dusangamo yuko abo ba mesaje yaba ab'ibisekuru ndetse n'amadisipasiyo ni bo bagiye basenga imana batakambira imana basabira ishyanga ry'imana kandi imana yagiye ibumva mu itegereze nka daniel yari arimo asengera ishyanga rye yatura ibyaha byabo ibyaha bye ndetse n'ibyaha by'ishyanga rye arimo ashaka imbabazi z'imana kuko niko twabonye byagenze no kuri munsi nawe igihe yari mu mategeko igihe imana yabwiye muri siti iri shyanga ni ishyanga ry'ibyigomeke itagonda ijosi reka mbarimbure kandi nzaguha irindi shyanga rikomeye mose haravuga ngo ntugakore nk'ibyo ntibikabe mu magambo twe tujya dukoresha angana n'ukuvuga ngo ntugakore nk'ibyo amahanga azajya kuvuga ngo wakuye iri shyanga hariya muregiputa mu misiri urangije ntiwabasha kuba wabinjiza mu gihugu wabasezeranije ukaba warabakuye kugira ngo ubicire mu butayu kuko utigeze ubasha kuba wabinjiza mu gihugu wabasezeranije nuko rero bazavuga bati wabakuye muri iyi kugira ngo ubicire mu butayu ibyo nibyo washakaga ni ukuvuga ngo ayo niyo yari kuba amagambo yari guturuka muri ibyo bihugu byose rero ntugakore ibyo ntibikabe ntugakore nk'ibi rero murabyumvise bishoboka bite ko mu buryo bugaragara hano umuntu yarimo agira inama imana none kandi iyo nama y'uwo muntu ikaba nziza kuruta Imana yari yabwiye munsi ko yari igiye gukora ibyo ngibyo birumvikana nk'ibintu bitakwirwa mu bitekerezo ko byaba ariko ibyo ngibyo uwo ni kirisito warimo yigaragariza muri munsi Kristo yigaragariza muri munsi ndetse ari muri munsi arimo atakamba asaba imbabazi azisabira ibirimo abantu kubera ko igihembo cy'icyaha ni urupfu rero igihano gitangirwa icyaha ni urupfu rero ibirimo abantu bose bakwiriye gupfa ariko Kristo yasohoje gahunda y'ubucunguzi ariyo gahunda y'ubugingo kugira ngo ikiremwa muntu kidapfa ahubwo niba umuntu yinjiye yihuje na gahunda y'ubucunguzi rero aho murumva uburyo buryo imana yarimo igaragaza kirisito muri gahunda yayo y'ubucunguzi mu murimo we w'ubucunguzi kugira ngo bityo imana itare imbura ibirimo abantu yesu kirisita igihe kimwe yaravuze ati akabutoka ingana kataguye mu butaka ngo gapfe we aguma wenyine cyangwa se kaguma konyine ariko iyo kaguye mu butaka kagapfa kera izindi mbuto nyinshi ni ukuvuga ngo ni za miliyoni na za miliyoni z'ibirimbo abantu bagombaga kuzavukira imbere mu bwami bw'imana bavutse nk'abana b'abahungu n'abakobwa b'imana nk'uko yesu kirisita umwana w'imana nawe yarari ku isi mu yandi magambo rero izo mbuto z'ingano nizo zagombaga kugira ishusho ndetse n'imisusire imiterere ya ya ngano ya mbere ya mbuto y'ingano ya mbere ariyo yesu kirisita uko niko rero nabo bagomba kuzagira ishusho n'imisusire bya yesu kirisita bafite ubugingo bw'iteka ryose kugira ngo babeho iteka n'iteka ryose bari kumwe n'umukunzi wacu Umwami umwamiyesukirisitu mwumva rero inzira Yesu yesukirisitu we nk'akabuto k'ingano anyuramo yororoka abyara maze hakagaragara za miliyoni na za miliyoni z'abana b'abahungu n'abakobwa b'imana bagaragaye imbere muri gahunda y'ubucunguzi bw'imana iyi gahunda y'imana rero mumpfise uburyo ku munsi nyuma izaba irimo za miliyoni na za miliyoni z'ibiro bimwe abantu bafite ishusho n'imisusire bya kirisito bafite n'imibiri y'iteka ryose kuko bapfire muri kirisito bazazuka maze natwo bariho turazima duhere ko duhindurwe ibyo ngibyo kandi bizaba ku munsi nyuma niyo mpamvu ngo mu kinyarwanda cya karindwi aribwo kirisito yabivuze arimo avuga ku bamwizera ibyo byanditse muri Yohana. Yohana igice cya gatandatu umurongo wa mirongo itatu n'icyenda ukageza ku murongo wa mirongo ine avuga ati kandi ibyo data wanumye ashaka ni ibi ni ukugira ngo mu byo yampaye byose ntagire na kimwe nzimiza ahubwo ngo nzakizure ku munsi wimeruka kuko icyo uwanumye ashaka ni iki ni ukugira ngo umuntu wese witegereze umwana akamwizera ahabwe ubugingo buhoraho nanjye nzamuzure ku munsi w'imperuka ese ni ryari ari avuze ko azasohoza umuzuko avuze ko ari ku munsi wa nyuma ku munsi w'imperuka none se uyu munsi w'imperuka ni uwuhe hariho ibyanditswe bitubwira ku minsi y'imperuka kandi paul mu rwandiko rw'iyandikiye abaheburayo atubwira ibirebana n'iminsi y'imperuka arabitubwira mu gice cya mbere umurongo wa mbere ugakomeza avuga ati kera imana yavuganire na baso gukuruza mu kanwa k’abanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi naho muri iyi minsi imeruka yavuganye natwe mu kanwa k'umwana wayo uwo yashyiriyeho kuba umuragwa wa byose ari nawe yaremesheje isi ni isanzure ni ahabaho hose niryo ariyo tuvugishije umwana we paul atubwiye ko ari muri iyi minsi imeruka none wamaze kurangira imyaka hafi ibihumbi bibiri none se bishoboka bite ko bari bariho mu minsi imeruka cyangwa igihe yesu yarimo abwiriza ijambo ry'imana muri kiriya gihe none ubu akaba bamaze kurangira imyaka hafi ibihumbi bibiri none se paul yaba yaribeshye igihe yavugaga ko irya yari iminsi imeruka ho habe ndetse na peter nawe yavuze ku minsi imeruka ibyo abitubwira mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya kabiri wa cumi na kane ugakomeza igihe yavuze ati aho ni ku munsi wa panekote igihe bose bibwiraga yuko basinze babandi bari bakiriye umwuka wa kirisito bari mu cyumba cyo hejuru ahangaha mu gice cya kabiri wa cumi na kane ugakomeza aravuga ati ariko petero ahagarana nabo cumi n'umwe ababwiza ijwi rirenga ati yemwe bagabo biyudaya n'abatuye rusare Yerusalemu mwese mwe ibi mubimenye kandi mwumvirize amagambo yanjye aba ntibasinze nkuko mwebwe mwibwira kuko uba ari isaha ya gatatu uyu munsi ahubwo ibyo murebi bibi byavuzwe n'umuhano uziyoweli ngo imana iravuze iti uku ni ko bizaba mu minsi imeruka nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose kandi abahungu n'abakobwa banyu bazahanura n'abasore banyu bazerekwa n'abakambwe barimo bazarota ndetse n’abagaragu banjye n’abaja n'abajabanjye muri iyo minsi nzabasukira nzabasukira ku mwuka wanjye bazahanura rero ese niryari imana ivugiye mu muhanuzi wweli dushingiye kuri ibingbi pawulo avuga hano ko imana izasuka umwuka wawe kuba afite mu mubiri wose ni mu minsi y'imperuka aha rero murumva yuko mu minsi ya yesu iryari iminsi y'imperuka yari yaramaze <-tratisHA> gutangira kandi igihe bakiriye umwuka wera bari bariho mu minsi y'imeruka n'uyu munsi natwe kandi turacyariho mu minsi y'imeruka kubera ko umunsi umwe mu maso y'umwami ni nk'imyaka igihumbi kuri twebwe bahano ku isi naho iminsi y'imeruka imbere y'imana cyangwa se ku manana mubereyemo abantu ingana n'ikinyagihumbi cya gatanu ikinyagihumbi cya gatandatu n'ikinyagihumbi cya karindwi ni ukuvuga ngo ibyo ni ibinyagihumbi bitatu bya nyuma bisoza ari byo byatangiye igihe yesu kirisito yari afite imyaka iri hagati y'ine n'irindwi y'ubukure mu mvisere rero uburyo hakomeje kugenda harangira iminsi y'imeruka muri kino gihe cya none niba twongeye kuri karindwi imyaka y'ubukererwe ifite ubungubu twamaze kugera mu minsi y'imiruka kandi mwumvise uburyo ibyo byose byakomeje kugenda biba rero kuri uyu munsi wa nyuma noneho ariwo turimo ubwo dufite amasezerano akomeye kandi menshi y'imana kirisito rero batita nange nzabazure ku munsi w'imeruka aho murumva ko ari ku munsi wa nyuma mu minsi y'imeruka nibwo hazakorwa umuzuko w'abapfiriye muri kirisito no guhindurwa kwacu twebwe abariho turi bazima ni yo mpamvu umuzuko w'abapfuye bo mwiyoboka amana rya gikirisito ni ngo muri dispansasiyo y'ubuntu ariho muri icyo gihe cy'abagiye bavukira mu bwami bw'imana muri bino bisekuru byose byamaze kurangira abo bose ntabwo babashije kuzuka ngo bazukire mu kinyagihumbi cya gatanu habe n'icya gatandatu kubera ko isezerano ni uko nanjye nzabazure ku munsi w'imeruka rero bamwe bo muri twebwe nabo bamaze kugenda imibiri yabo ifatika ikaba yarapfuye nabo bazazuka ku munsi w'imeruka ni uvuga ngo mu kinyagihumbi cya karindwi rero buri mwana wese w'umuhungu ni w'imana uzazurwa niba umubiri we ufatika warapfuye kandi umubiri we nubwo waba utarapfuye akaba akiriho kugeza ubwo abapfiriye muri kirisito bazazuka uwazahindurwa kandi ahabwe undi mubiri mushya maze abapfiriye muri kirisito bazazuka bafite undi mubiri mushya twese tugire ishusho ndetse n'imisusire bya kristo dufite umubiri w'iteka ryose ndetse dufite n'umwuka wa tewufaniya w'iteka ryose ariyo mwuka wa tewufaniya twakiriye igihe twakiraga kristo tukamwizera nk'umucunguzi wacu ibyaha byacu bikeerezwa amaraso ya kristo maze tukakira umwuka we wera maze bityo tukakira ukundi kuvuka gushya rero mwumvise ko ubugingo bwa buri mwana w'umugungu n'umukobwa w'umwana ubwo bugingo buturuka muri demansiyo ya karindwi ijuru rya karindwi nyuma yaho uyu mwuka twakiri hano ku isi tuvukiye hano ku isi wabaye umwuka w'iyi si bivuga ngo umwuka wo mu kirere cya gatanu demansiyo ya gatanu kandi uyu mubiri twebwe twahawe ni umubiri upfa ubora kandi w'igihe gishira kibaze Nuko rero uyu mubiri ntega amatwi uyu mubiri ubarirwa mu mucyo igihe n'ibintu bifatika kandi tugatahura uburyo twebwe nitumara guhindurwa umubiri wa teofaniya ariwo mwuka wa teofaniya wa wundi twakiriye ukomoka muri demansiyo ya gatandatu waba undi twakiriye igihe twizeye kirisito ibyaha byacu bikeherezwa amaraso ya kirisito tukakira umwuka we wera uwo mwuka wa teofaniya uwo mubiri wa teofaniya wo muri demansiyo ya gatandatu ari wo mubiri umeze kimwe n'uyu nguyu wo ari wo mu yindi demansiyo uwo nguwo tuzaba tuwufite uri imbere mu mubiri w'iteka ryose tuzakira kandi uzaba ari umubiri w'iteka ryose uwo tuzagira kugira ngo tubemo iteka iteka ryose kandi uzaba ari umubiri wahawe ubwiza kandi uko niko tuzaba turi mu ishusho n'imisusire by'umukundwa wacu mwami Yesu mwamiyesukirisito mwumvise rero uburyo hariho andi madimansiyo andi majuru andi madimansiyo ayo ngayo abantu ntabwo babasha kuba bayasobanukirwa mu buryo busesuye ariko twese tuzi ko ayo madimansiyo abaho urugero dufite demansiyo ya kane ariyo y'amaonde iyo demansiyo ubushakashatsi bwatangiye kuyitahura kuyivumbura ariko na n'ubu ntabwo bari bagera habe no muri kimwe cya kabiri cy'ubutahuzi cyangwa se ibyo bavumbura kuri iyo demansiyo ya kane ni uko demansiyo ya kane ni demansiyo ikoreramo amaonde yandi akoreshwa mu mikorere ya radiyo n'imikorere za televiziyo aho ngaho muri icyo kirere cya kane cyangwa se demansiyo ya kane niho hanyuzwa umuyoboro w'itumanaho rya radiyo na televiziyo aho ngaho ni bica tukagerwaho n'amajwi ndetse n'amashusho bicishijwe ndetse no kuri televiziyo ayo majwi ndetse n'ayo mashusho n'ubundi biba bihari biri muri icyo kirere cya kane cyangwa se iyo demansiyo ya kane ariko biri mu miterere y'amaonde ikiba gikenewe gusa ni umuyoboro weho iyo ushaka kumva amajwi rero ushaka radiyo niba ushaka kumva amajwi ureba n'amashusho icyo gihe ushaka televiziyo kandi ugashyira mu murongo ugashakisha umuyoboro runaka urimo unyuzwamo ayo mashusho ndetse n'ayo majwi rero murumva ko ibintu byose bigira gahunda kandi mwumvise ko aho bitegekerwa cyangwa se aho binyuzwa ari aho muri demansiyo ya kane muri iyo demansiyo aho niho hanyura hanyuzwa amajwi n'amashusho kandi ntibyivange ahubwo twavuga ngo bikagenda tubivuze dutyo buri cyose kinyura mu nzira yacyo bitivanze ni uko ku iherezo ry'inzira akaba aribwo ugerageza gushyiraho televiziyo ugacakira uwo muyoboro ugashyira ugafata iyo nzira akaba aribwo ubona ibi biri muri iyo nzira byose nuko rero buri kintu cyose umuntu akoze gisigara muri iyo demansiyo kibitsweyo amajwi n'amashusho kandi imana umunsi umwe reka iza gushyiriraho televiziyo maze wehe ubone urugendo rwose rw'ubuzima bwawe aho ngaho murumvamo uburyo mu rubanza rwa nyuma byose byarabitswe byose bizerekwa abantu bazacirwa urubanza aho ngaho ni ukuvuga ngo umuntu ntabwo yavuga ngo njye ntabwo nakoze biriya na biriya kubera ko byose byarabitswe ni nk'uko igihe umuntu arimo avuga ni uko tukaba dufite kamera ihagaze hariya irimo ibika amajwi n'amashusho icyarimwe njyewe nyuma nkavuga ngo ntago navuze kiriya kintu nuko uba abandi bafashe amashusho videwo bashobora kuvuga ati wavuze iki na kiriya na kiriya ikivugira naha nahariya ndetse bashobora kuba banerekana na videwo ifite n'amajwi kandi koko ari ukuri ntimwumva uko niko imana nayo ibitse videwo y'ubuzima bwa buri kiremwa muntu cyose kandi videwo y'ubuzima bwa buri muntu wese izagaragarizwa aho ngaho mu rubanza rwa nyuma nuko kandi tugatahura yuko abana b'abahungu n'abakobwa b'imana bizeye kirisito nk'umucunguzi wacu ibyaha byacu bitezwa amaraso y'umwana w'intama dutahura yuko ibyaha byacu byerejwe amaraso ya kirisito twakiriye umwuka wa kirisito Nuko rero icyo gice kibi cyangwa se uwo mugabane mubi urebana n'abana b'imana uwo nguwo ukurwaho nka kwa kundi nka kwa kundi bijya bikorwa muri kwa kundi beditiga cyangwa se bakosora baba beditiga ntimwumva aho ngaho mureba uburyo babikora ibintu byose bitari byiza muri ya videwo y'ubuzima bw'abana b'abakobwa n'abana mwumvise uburyo ibi byiza bisibwa n'amaraso ya kirisito ni nko gufata umuti weza cyangwa se ugafata ikintu ukaza ukakinyuza aho ngaho hari ikintu kibi kigasibwa ibyo ngibyo bibasha gusibwa n'amaraso y'umukundwa wacu Umwami Yesu ukirisito bigasibwa muri filime y'ubuzima bwacu nkuko rero aho ngaho mwumvise uburyo ari igitangaza kandi n'umurimo kirisito yakoze ari igitangazo ukomeye cyane uwo yakoze umurimo w'ubucunguzi kubwi neza buri wese muri twebwe rero ni umupfapfa utarigeze asibisha ibyaha bye byose aricyo gice kibi cy'ubuzima bwe ngo bisibishe amaraso y'umwami y'esukirisitu bizagaragara kandi bitangirwe ibihano n'urubanza murumva yuko ibyo byose birasigara bikabikwa mu yindi demansiyo muri demansiyo ya kane ni uburyo hasigarayo ayo maonde yose kandi ubushakashatsi dushingiye ku byo numvise bavuga nibagera ubwo bategura igikoresho cyangwa se tuvuge kamera igikoresho reka tukite kamera ijyanye n'igihe kamera y'igihe wenda izina rya twayita ryiza ni kamera y'igihe muri iyo kamera y'igihe bagashyiramo amatariki amasaha iminota amasegonda n'ibindi byose bakabisubiza inyuma nivuga ngo guhera muri kano kanya kaka kanya ugasubira inyuma mu gihe cyatambutse bakavuga ngo reka tujye nko mu gihugu runaka kuko aha ngaha dufite amateka reka duve ngo yesu yabaye ahantu runaka yavukiye ibetere muyodaya ku matariki runaka reka tubishyire muri kamera yitwa igihe kamera y'igihe nka kompiyuta aha ngaha reka tubishyiremo dushakishe dushakisha umunsi reka dushake ukwezi nyuma ya turashaka n'icyumweru n'umunsi maze turebe tugarukira aho ngaho tuhagere niturangiza tubyerekane aho ngaho tujyane kamera cyangwa se dutereka aho ngaho kamera ahangaha dufite n'ikindi gikoresho kinini kibyerekana aho ngaho niturangiza twerekeze ibetere muyudaya dushakishe muri ako gace kose nuko niturangiza tushyiremo n'igihe runaka niturangiza twerekeze ku ijuru turebe n'inyenyeri ya beteremu twerekeze n'ahangaha turebe ba banyabwenge bari aho ngaho bari kungamiya zabo barimo baza ndetse turebe uburyo na mbere y'aho ngaho reka reka duse n'abasubiza inyuma gatoya reka turebe igihe yosefu na mariya bashyikiye beteremu yudaya dore ngaho ahangaha turababonye nuko turimo turabona barimo baza baza barimo baraza bagashyika ahantu runaka noneho mariya ibise bikamufata nuko igihe bagiye kuri hoteli barimo bashaka inzu y'icumbi barimo bashakisha ahantu ntabwo babonye umwanya w'aho barara mu icumbi baragenda berekeza mu kiraro ikinyama cy'amatungo cyari ikiraro cy'intama cyangwa se wenda n'izindi n'andi matungo wenda aho hari munsi y'igisenge igihe ibise byarushijeho kumufata nk'iyo bataza kwiruka berekeza ku bitaro igihe ibise byarushagaho kwiyongera ibyo ngibyo sinzi urwego bigarukiraho cyangwa se niba babibara mu minota cyangwa se amasegonda iyo icyo gihembwe kigeze ni ngombwa gushaka ahantu ho kuryama kubera yuko umwana aba agiye kuza kandi uko ari byagenze n'igihe havutse yesu ni uko hakoreshejwe kamera y'igihe imurika cyangwa se yerekeje kuri ibyo bikorwa byose byabayeho icyo gihe yosef arimo yirukankana na mariya kugira ngo amugeze aho hantu mu kiraro muri ako gace aho bari aho ngaho ndetse hari ayo matungo n'ibyo byose aho ngaho niho maria yaryamishijwe abyarira aho ngaho mwumvise rero uburyo yesu yavukiye mu kiraro aho ngaho ni ahashoboraga kuba hari ndetse n'amatungo yarari aho ngaho intama n'andi matungo yandi biranashoboka ko hari n'andi matungo ndetse kandi nuko yese avukira aho ngaho umwami w'amajuru yose n'isi yose umuremyi w'amajuru yose ndetse n'isi kubera ko we niwe waremye ibintu byose ariko mwumve namwe aho yarimo avukira kuba yari yaragendereye iberemo abantu agendere ibyo yaremye muri urwo ruzinduko rwe agendereye igice ngirakamaro cyane cy'ibyo yaremye ari byo abantu umuntu ikiremwamuntu ni cyo kintu ngirakamaro cyane mu byaremwe n'imana byose ntabwo ari abamarayika ahubwo ni ikiremwa ikiremwamuntu niyo mpamvu igihe imana yaremye umuntu yamuremye ite yamuremye mu ishusho yayo ndetse n'imisusire yayo none se usa n'imana cyane n'indi ntikiremwamuntu iyi igihe imana yaje mu miterere ibonwa n'ikiremwamuntu yaje ite yaje iri mu miterere y'umuntu yitwa yesu rero igihe yiyeretse aburahamu mbere yo kurimburwa kwa sodoma na gomora yamwiyeretsa ate afite imiterere y'umugabo umuntu aho rero murumva uburyo na mbere yuko imana ihinduka yihindura umuntu nabwo imiterere imana yagombaga agombaga kuremamo umuntu iyo agombaga mu miterere y'imana afite ishusho ndetse n'imisusire by'imana ndetse buri bugingo bwa buri mwana w'umuntu w'umukobwa w'imana buturuka muri dimansiyo y'akarindwi ya karindwi kuko hariho amadimansiyo y'arindwi amadimansiyo atatu ya mbere ni umucyo igihe n'ibintu bifatika demansiyo ya kane ni amawonde demansiyo ya gatanu ni kuzimu demansiyo ya gatandatu ni paradizo naho demansiyo ya karindwi imana ni ndimansiyo y'imana aho ni imana itura kandi muri iyo demansiyo ya karindwi kandi muri iyo demansiyo ya karindwi niwo natwe twahoze turi mu mana turi ingingo zigize imana twahoze mu mugongo w'ibitekerezo by'imana niyo mpamvu igihe imana isi itararemwa uherena ndetse na mbere yo kuremwa ko ibyaremwe imana yatekereje kwigaragariza mu mubiri wa kimuntu mu muntu ndetse yari yaranatekereje n'ubundi kwigaragariza mu mubiri wa teofaniya ndetse uhereye na mbere yo kurema imana yamenye mbere y'igihe yagennye mbere y'igihe igena igitambo cya kirisito cyo ku musaraba i karuvari igitambo nk'umubiri wa kimuntu uwo imana yagombaga kuzazamo iri hagati y'umubiri w'abantu mu kuza kwe kwa mbere ibyo byose rero imana yabiteguye ibiteganya na mbere y'uko isi ishyirwaho imfatiro petero abitubwira mu rwandiko rwe rwa mbere igice cya mbere umurongo murongo wa cumi n'umunani ugakomeza kuko muzi y'uko ibyo mwacungujwe ngo muve mu ngeso zanyu zitagira umumaro mwatojwe na basekuru z'abanyu atari ibyangirika nk'ifeza cyangwa izabu ahubwo mwacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi nk'ayo umwana we ntamutagira intenge cyangwa ibara ariyo ya kirisito wamenywe n'imana kera isi itararemwa aho n'urwohera ryari yamenywe kirisito ndetse n'igitambo cye cyo kumusarikaruvari uhereye isi itararemwa uhereye mbere yo kuremwa ku isi n'isanzure n'ahaba hose guhera ndetse de mbere y'ibintu byose igihe imana ndetse yo yari hari imana niyo yagennye icyo gitambo cya kristo cyo kumusarikaruvari kandi ntabwo ashobora guteganywa igitambo hatari impamvu ituma icyo gitambo gitambwa hagomba kuboneka kuba hariho abantu bakeneye icyo gitambo koko murumva yuko mbere ndetse yuko isi ishyirirwaho imfatiro iyi cya kirisito cyagenwe n'imana kandi imana ikigena kubwi neza ya buri wese muri twebwe kubera ko isi itararemwa twebwe twebwe twari duhari turi mu mana iteka ryose twahoze mu mana ni uku nk'ahangaha noneho uburyo haje kugaragazwa kuza ndetse no gupfa kwa kirisito ku musarikarubamba avuga ariko akerekanwa ku mperuka y'ibihe kubw'urukundo mukundwa ndetse nange ubwange kandi abo yahaye kwizera imana yamuzuye ikamuha icyubahiro kugira ngo kwizera kwanyu n'ibyiringiro byanyu bibe ku mana. Nuko rero ubwo mwiyajejeho imitima kumvira ukuri kugira ngo mubone uko mukunda bene data mutaryarya mukundane cyane mu mitima kuko kuko mwabyawe ubwa kabiri mutabyawe n'imbuto ibora ahubwo mwabyawe n'imbuto itabora mubiheshejwe n'ijambo ry'imana rizima rihoraho iteka ryose rero mwumvise uburyo ijambo ryaje ni Kristo mu mubiri wa teofania niwe waje ahinduka umubiri ahinduka umuntu atura hagati yacu mu myaka imbere yatambutse nuko aza gupfira ku musarikaruvari bityo asohoza igitambo k'ubw'ibyaha bya buri wese muri twebwe ubugingo bw'imana twebwe twahoze mu mani sitararemwa kandi tukaba hanyuma twaragombaga kuza hano mu isi turi mu mubiri wa kimuntu mu gihe twagiye tugenerwa kubamo nka buri mwana w'imana wese yagiye agenerwa igihe imana yagiye imuha mu igeno ryayo aho rero mwumvise uburyo twebwe twese twari dukeneye kuza mu mubiri wa kimuntu hano ku isi rero muri uko kuza mu mubiri wa kimuntu hano mu gihe imana yatugeneye aho twagombaga kuza tunyuze mu ishyamba ryaguye ni uko rero twari dukeneye igitambo cy'ibyaha rero mukuzuza hano igitambo murebe na muburyo icyo gitambo cyari cyarateguwe k'ubwineza yacu kugira ngo hanyuma nituza muri uyu mubiri ushobora gupfa ubura kandi wigiye gishira kandi dufite n'umwuka w'isi twizere kirisito nk'umucunguzi wacu mu kwakira ijambo rye maze ibyaha byacu byerezwe amaraso ya kirisito maze twakire umwuka wiwera maze bityo tube twakiriye undi mwuka mushya umwuka wa teofani yo muri demansiyo gatandatu kugira ngo nyuma yaho ku munsi wa nyuma ubone kwakira umubiri w'iteka ryose maze tube turi abana b'abakobwemana bagaragarijwe kuri uyu mpumbe w'isi rero murumva ko dufitanye isano n'andi majuru izindi demansiyo dufitanye isano n'ayo madimansiyo niyo mpamvu rero igihe umwana w'umuhungu cyangwa se umukobwemani yapfuye iyo bapfuye ni imibiri yabo ifatika ipfa ntabwo aba ari umuntu upfuye ahubwo ni no, umubiri ufatika upfa gusa kuko umuntu ntapfa ubugingo bw'umuntu ntabwo bupfa iyo ari umwana w'imana rero noneho bwo nta gapfa uwo muntu niba yaravutse ubwakabiri akakira kristo nk'umucunguzi we akavuka ubwakabiri aba afite umubiri wa tewufane yo muri dimansiyo ya gatandatu nuko no, rero uwo ajya gutura muri dimansiyo ya gatandatu aho ni ho hantu mbere na mbere twese twagombaga kujya niho twagombaga gukuraho nke romubiri wo muri demansiyo mbere na mbere kugira ngo nyuma yaho tubone kuza mu isi twakire n'umubiri ufatika witeka ryose ariko kubera ko umuntu yaguye mu ngobyi ya edeni nibwo tubona ko ibirimo abantu bakomeje kugenda bavuka banyuze mu kwakira umubiri ufatika upfa ubora kandi wigiye gishira bakakira n'umwuka w'iyi isi nuko rero abantu bagiye binjira mu rupfu bavukira mu rupfu bakavuka bazanywe no gutura hano mu kibaya cy'igicucu ni niyo mpamvu rero igihe umwami wacu Yesu christ atubwira ku birebana n'abamwizera abitubwira muri ubu buryo bukurikira igice cya gatandatu umurongo wa mirongo ine akabati kuko icyo uwanumye ashaka ni ikintu kugira ngo umuntu wese witegereze umwana akamwizera, ahabwe ubugingo buhoraho nanjye nzamuzure ku munsi w'imperuka ndetse mu gice cya gatanu umurongo wa makumyabiri na kane muri yo hano akavuga ngo ni ukuri ni ukurinda kubwira yuko uwo wumva ijambo ryangira akizere uwanumye aba afite ubugingo buhoraho kandi ntazacirweho iteka ahubwo abavuye mu rupfu ageze mu bugingo mwumva abavuye mu rupfu ageze mu bugingo kubera ko igihe twaje hano hano ku isi muri iyi mibiri ipfa kandi tukakira n'umwuka w'isi igihe twavuka gato byawe n'ababyeyi bacu baha mu isi twavutse tuvukiye muri kino kibaya cy'igicucu n'urupfu twavutse tuvukiye mu mibereho yo gupfa imibereho y'urupfu rwo mu mwuka kandi hakaba hakenewe umuzuko hakenewe umuzuko rero igihe christ yazutse igihe christ yapfuye nyuma yaho yarangiza akazuka ndetse natwe twazukanye nawe nigihe igihe twizeye kirisito nk'umucunguzi wacu ibyaha byacu bikerezwa amaraso ya kirisito tukakira umwuka we wera umuzuko uba utubayeho twebwe imbere muri twebwe naho rero ku munsi wa nyuma ba bandi bamaze kugenda bazazuka bari mu mibiri y'iteka ryose ariko mwumvise uburyo twamaze kwakira umuzuko wa mbere kandi turi mu mubiri umeze ute wa teufaniya nyuma yaho rero tuzakira no kuzurwa turi mu mubiri ufatika w'iteka ryose waba ubwiza niba iyi mibiri yacu ifatika ipfuye ariko niba imibiri ari mizima igihe hazaba umuzuko bizagenda bite tuzahindurwa tuzahindurwa ibizaba zaba kuri babandi bazazuka ni kimwe ndetse n'ibizaba kuri twebwe tuzaronka umubiri w'iteka ryose kandi uko niko tuzaba dufite ishusho n'imisusire by'umukundwa wacu umwamiyesi ukiriso naho kubirebana n'umwuka wacu ubu twamaze kuzuka twebwe ubu twazukanye ubugingo bwiteka ryose ubu ngubu icyo tubura gusa ni ubugingo bwiteka mu mubiri wacu ufatika harabura impinduka guhindurwa umuzuko cyangwa se niba dukomeje kuba turi bazima ni uguhindurwa gutegerejwe ndetse guhindurwa kw'imibiri yacu ni gupfa no kuzuka ariko ni ibintu biba mu masegonda kubera ko ubugingo ubugingo bukora iki ubugingo nibwo bumira umubiri upfa maze ukabura ni nka kwa kundi ya nkoni ya mose ya nkoni ya monsi yakoze iki yariye yamize izindi nkoni zose mwibaze babakoni n'abarozi uko byabagendekeye igihe monsi yateruye inkoni ye monsi ndebe inkoni yanjye iri hehe igihe he nshakira inkoni yangi ndayibuze mwumva ntago bongeye na mba gutunga za nkoni babarozi n'abakonikoni bagiye gushaka izindi ariko za zindi zo ntago bongeye kuzitunga ukundi za zindi bajugunya hasi rero mwumvise ibyo imana izakora kugira ngo ukugupfa kwambikwe kudapfa umubiri mubiri utapfa utabura uwo ni umubiri tugiye kuzakira kuzahabwa uwo mubiri uzaba ugizwe n'uturemangingo tutapfa tuzahindurwa mu turemangingo twibanze tugize imibiri yacu ntabwo urupfu namba ruzongera kubaho mu turemangingo tugize imibiri yacu ntabwo mu mubiri wacu hazongera kubamo ikintu na gito kirebana n'urupfu byose bizaba ari ubugingo twumvise rero yuko ibyo byose twumvise ko ari imana igenda ibikoresha mu yandi madimansiyo kandi muri demansiyo ya karindwi ariho imana iba yo inyuze no mu yandi madimansiyo niho ikorera mu buryo yo izi ikwiye gukora mwitegereze uburyo igihe yanyuze muri demansiyo ya gatandatu turayibona yambaye umubiri wa teufaniya rero muri uwo mubiri wa teofaniya iciye muri uwo mubiri wa teofaniya niwe yasoreje ibyaremwe byose imana muri demansiyo gatandatu ni umuntu wo muri ya gatandatu kandi uwo muntu wo muri ya gatandatu ni we waremye ibyaremwe byose ubu rero abashakashatsi abashakashatsi bumvise ko ari umuntu waremye isi nisanzure n'ahaba hose by'ukuri bakwihonda mu mutwe bakabatintu ntibishoboka yari umuntu ariko kandi uwo muntu yari ari muri dimansiyo ya gatandatu nyuma yaho uwo muntu aza kuza mu byaremwe byose afite imiterere ibonwa kandi ari mu mubiri w'umuntu uwo muntu yigaragariza hano muri kino kirere yitwa yesu kandi uwo muntu aho ngaho muri we ndetse anyuze aho muri demasiyo ya karindwi uwo muntu yitwa imana yari imana niyo mpamvu yesu yashoboraga kuvuga ati data ye na data turi umwe none se filipo n'igihe kingana ikintu amaranye n'amwe none n'ubu ukaba utari wamenya ntuzi ko data ari muri g na nye nka muri data kandi umbonye aba abonye data mwumvise rero uburyo kristo ubwe igihe bamubajije bati ntirihe itegeko rikomeye yesu arabwi ati umva isereri umwami imana yawe ni imwe gusa kandi uzakundisha umwami imana yawe ubugingo bwawe bwose ibitekerezo byawe byose n'imbaraga zawe zose kandi ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda rero aho twumvise ububwiru bw'imana nk'uko umuntu nawe ubwe ikiremwamuntu ubwe ni ubwiru umuntu ku giti cye kandi ubwo bwiru nta nubwo bwari bwabasha gusobanuka ariko barimo baragerageza gusobanukirwa ibindi bintu byo ku yandi maplanete mu isanzure ariko ntabwo bari babasha gusobanukirwa ngo ese n'umuntu ubwe ninde ariko mwitegereza umuntu ubwe ni umubiri ufatika ari wo umubiri w'igihe kibaze akaba umwuka ndetse n'ubugingo umubiri ufatika ugira amarembo atanu yo kugirana ubusabane no gukomunikana n'ibindi bintu byaha mu isi muri iyi demansiyo cyangwa se muri kino kirere cyaku isi ayo marembo atuze tuyarebe ahangaha ayo marembo ni kureba kumva mu matwi guhumurirwa no kunukirwa gukorakora no kuryoherwa nyuma yaho tukagira umwuka umwuka nawo nubarirwa mu yindi demansiyo umwuka twaronye hano ku isi ubarirwa muri dimansiyo ya gatanu ariko umwuka wa teofaniya wa wundi twakiriye tuwukomoye kuri kirisito mu kuvuguko bwa kabiri wo ukomoka muri demansiyo ya gatandatu ariko mwumvuburyo nawo ufite reka tuze turebe ibitekerezo ubwenge bushyira mu gaciro kumenya amarangamutima yo gukunda no kwibuka kandi ibyo ngibyo byose ni ibifasha umuntu kugirana ubusabane cyangwa se guhuza n'ibintu byo mu mwuka cyangwa se byo mu yindi demansiyo ikindi kirere cyangwa se irindi juru kandi tukagira ubugingo aricyo gice ngirakamaro cyane mu kiremwa muntu ari bwo bugingo bugira irembo rimwe gusa kandi ayo niyo mahitamo ya muntu wese ku giti cye kami ka muntu kandi hamwe n'ayo mahitamo niyo atunyuza mu guhura n'impano tukizera dukoresheje kwizera cyangwa se tugashidikanya aho ngaho niho mu bugingo bwacu tubera abizera cyangwa se tukabera abatizera kubera yuko umutima niwo umuntu yizeza akabariro ko gukiranuka akanwa umuntu akakatuza kugira ngo abone agakiza niyo mpamvu rero ibyo umuntu avuga krisita avuga ko bituruka he bituruka mu mutima kubera ko umutima ni bwo bugingo ni wo utegeka umuntu ubugingo bwo bushushanywa n'umutima umutima w'umuntu ubugingo n'ubundi ni bwo muntu ubwe ariko ubugingo bukagira imibiri ibiri bugira umubiri ufatika umubiri ufatika bukagira n'undi mubiri wo mu yindi dimansiyo ari wo umwuka n'uko aho rero tubashije kumva ubwiru bw'amadimansiyo ayo ntangahe ni amadimansiyo arindwi amajuru arindwi amadimansiyo atatu ya mbere ni umucyo igihe n'ibintu bifatika naho dimansiyo ya kane ni amaonde demansiyo ya gatanu ni kuzimu demansiyo ya gatandatu ni paradizo naho demansiyo ya karindwi ni imana kandi muri ryo niho imana iba nuko rero aho ngaho mwumvise buno bwira ubu buvuga ku madimansiyo n'uburyo ayo madimansiyo ariyo ahumekera ibiremwa abantu abana b'imana bo bahumekerwa na demansiyo ya gatandatu kubera yuko muri demansiyo ya karindwi niho imana inyura ibyo izakora byose ibinyuza muri demansiyo ya gatandatu byava muri demansiyo ya gatandatu bikazana niyo mpamvu abahanzi b'imana ba mesaje b'imana baba bafite konsiyanse ebyiri ziri hamwe ubumenyi bwombi buri hamwe kandi bo baba bahuje umujyo umwe na demansiyo ya gatandatu kandi bagakomora bagakura muri demansiyo ya gatandatu ijambo ryose imana iba yashyize muri demansiyo gatandatu ni uko iryo jambo rikanyuzwa mu muyoboro wa ba mesaje b'imana muri buri gisekuru ariho imana iba yatumye abo ba mesaje kugira ngo nabo bazanire inyungu n'imigisha y'imana iturutse mu ijuru bayizanire abana b'abahungu n'abakobwa b'imana igihe umuntu yamaze kwakira guhishyurirwa kw'imana imana ngo n'igihe uwo muntu arimo umubiri we wa teofaniya teofaniya ye iba yamaze gucomekerana na demansiyo ya gatandatu niyo mpamvu rero aba yahuje na mesaje w'icyo gisekuru ari we nawe umujyo umwe bidakuka aba acomekeranyije na demansiyo ya gatandatu rero niko ko mutega mutegamutwe uburyo we avuye muri demansiyo ya gatandatu ahera ko akigaragariza mu mwuka wera muri iyo nkingi y'umuriro ari mu mubiri we wa teufaniya maze akigaragariza muri ba mesaje be bo muri buri gisekuru aho ni ukugira ngo bityo kirisito azanire abana be imigisha ye yose bwishurirwa kwe maze intore ze zibasha gushyirwa imbere mu mubiri w'ibanga wa kirisito ndetse bityo bategurwe barimo bategurirwa guhindurwa niba ariho niba bariho ari bazima ku munsi wa nyuma maze abapfiriye muri kirisito bazuke bazuwe ariko n'ubwo imibiri yabo ifatika yapfa bazazukira mu mibiri y'iteka ryose aho rero mwumvise uburyo imana iturutse muri demansiyo ya gatandatu aho ngaho niho ikorera bikabona kuza muri demansiyo twebwe turimo kugira ngo bibere umugisha abana b'abahungu n'abakobwa y'imana bose guhishyurirwa Imana kuza kunyuze muri demansiyo ya karindwi byava muri demansiyo ya karindwi bikaza muri demansiyo ya gatandatu byava muri demansiyo ya gatandatu bikatuzaho bicishijwe mu bukozi bujyanwe bujyanye n'igihe umuntu yagenewe kubamo iyo niyo gahunda y'imana igenewe abana bayo muri buri gisekuru no muri buri disipansiyo twarimo twumva ubwi bw'amadimansiyo mu buryo bworoheje ariko ubu bwira bw'amadimansiyo ni ubwi kugeza ubwo bugenda bukagera no mu rwego rw'ubushakashatsi siyansi n'abasiyansifike ariko ubwo bwira ntabwo bwagerwaho ntabwo bwashyikirwa n'ubwenge bwa mu isi keretse ubwenge bwo mu ijoro kubera ko ubwenge bwo mu isi ntabwo bwigeze butera imbere bihagije kugeza ubwo batigeze basobanukirwa ubwiru bw'aya madimansiyo uko ararindwa wenda barimo baragerageza kuvumbura dimansiyo ya kane gusa kandi n'ubu ngubu baracyagaragurika no muri iyi dimansiyo y'ibintu bifatika ariko bakomeje konona cyane iyi dimansiyo y'ibintu bifatika bigaragara bitewe n'ubuvumbuzi bwose bagiye bakora kandi bakomeje konona no guhumanya ikirere bakomeje guhumanya ikirere bakoresheje ubwo bushakashatsi n'ubuvumbuzi bwose buhari none kandi ubwo buvumbuzi n'ubushakashatsi ntabwo bwabaye ubutunganye niyo mpamvu buzana ingaruka nta uko turwanya amamodoka n'indege turabikoresha kandi biradufasha bidufasha kugera ku byo dukora mu mirimo yacu ariko tukanatahura uburyo hariho ingaruka ziza hanyuma kandi zangiza zonona birimo abantu ariko twebwe dukataza imbere turikomereza ntago tujya duhangayikishwa cyane n'ibyo ngibyo kubera ko Imana ifite umubiri w'iteka ryose yaduteguriye twebwe muri gahunda yayo kandi ubungubu uzagaragara vuba bidatinze ni uko twebwe tuzabera ko tube mu mubiri utunganye kandi umubiri udafite ikibazo icyo ari cyo cyose niba inzu yacu ya hano ku isi isenyutse ipfuye dufite indi nyubako itara rimwe n'amaboko mbere na mbere umubiri wa teofaniya nyuma yaho umubiri w'iteka ryose uwo twebwe tugiye kuzahabwa rero twarimo twumva ubwiru bw'amadimansiyo niba ibiremwa abantu babajije gusobanukirwa ubwiru rubw'amadimansiyo muzi icyo twese twakora twese twakwiruka tuza ku birenge bya Yesu jesucristo tutakamba dusaba imbabazi ibyaha byacu bikarizwa amaraso ya christ kubera ko nta muntu n'umwe wakwifuza kujya muri demansiyo gatanu ariko ntabwo bazi buno bw'amadimansiyo nuko rero ntago bazi ubwi ya gatanu ndetse nta nubwo bazi n'ubwiru bwa n'ubwi ya gatandatu nuko rero ntago bazi ko iyo umuntu apfuye niba yarizeye kirisito nk'umucunguzi we ibya byo bikezwa mu maraso ya kirisito akakira umwuka we ntago bazi ko umuntu ajya muri ya gatandatu ari wo muri paradizo ariho umuntu aba w'umubiri wa teofaniya aho badakora ntago baryama ntago barya nta nubwo abantu bariyo bananirwa ahubwo bose abariyo barifuza kugaruka hano ku isi ariko mu mubiri w'iteka ryose ubwo bazashobora gukora hano ku isi bakahakorera ibintu bikorerwa hano ku isi gukora urugendo ndetse no gukora mu murimo wa kirisito niba hari niba bikenewe gukora ndetse no kurya kurira hano ku isi mwitegereze igihe mwerenga tabulaniya yagezeyo hariya muri ya gatandatu ari mu mubiri w'abateufaniya yabonye ba bandi bose yabashije guhindura mu bihembwe bitandukanye by'ubukozi bwe nuko bamwakiranye umunezero mwinshi hariya barangije baramubwira bati mwene dutukundwa buranamu turanezerewe tunejejwe nuko uri hano ko waje hano ni ukuvuga ngo bamuhaye ni ukuvuga ngo we yarahasuye mbere y'igihe kubera iki imbere y'igihe kubera ko yabasuye mbere yo kugenda kwe muri paradizo ariko mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na gatanu bwo nibwo yasanze ishyanga rye bene wabo aho ngaho rero bo bamubwiye ko yagombaga gucirwa urubanza bamubwiye batyo ko agomba gucirwa urubanza kuko yari avuze ngo ndifuza kubona yesu umucunguzi wanjye bo baramubwira bati ari hejuru gato niyo kubabwira ngo niyesi uhuye uri aho hejuru nuko ari mu yindi demansiyo ari hejuru handi reka dukoresheje kino gishushanyo mbonera kubera yuko ahangaha turahabona twakwifashisha girgisushanyo mbonera ariko gusa hariho amadimansiyo cyaba nigishushanymbonea nk'iki ngiki amadimansiyo arindwi nuko bamubwiye ngo ari hejuru hejuru niba yari ari hejuru bo bari munsi bari munsi gato yaho yari ari o sea murumva yuko yesu yari ari muri dimansiyo yakarindwi kandi bo bari muri demansiyo ya gatandatu ariko baramubwira bati ntuhangayike mu mvugo twe tujya dukoresha hano wihangayika nugira ikibazo araza kuza aho uri ni ukuvuga ngo wikwihuta wigira amashyushyu yo kujya kumureba waraza kukwirebera kandi agucira urubanza bamubwiye batyo ntawe utatinya kabone n'ubwo waba uri muri paradizo kabone n'ubwo waba uri muri demansiyo ya gatandatu uwabyumva gutyo wese yatinya nuko aho ngaho arangije abaza guteze ngenge zacirwa urubanza se naho paul bizamugendekera bite ahera ko abazibya abandi naho ibya paul bimeze bite n'abandi ati nabo bazacirwa urubanza yesu azaza aha azaba ari aha azaza hano kandi azagucira urubanza ndetse nabo abacira urubanza kandi niwinjira natwe nuko tuzinjirana nawe kubera ko niba mesaje atinjiye umuyobozi atinjiye n'abandi basigaye ntabwo bakwinjira umuyobozi niba atinjiye itsinda rye n'abamukurikiye ntabwo bakwinjira niyo mpamvu byagiye biba ingirakamaro cyane ku bana b'abahungu n'abakobwa b'imana kwakira ubutumwa bwa yesu kirisitu mu gisekuru babayemo binyuze mu kwigaragaza kwa kirisitu anyuze muri mesaje w'icyo gisekuru naho ba bantu bavuga ngo aho yaba yatwebwe ntabwo tujya twizera ibya pawuru abongabo nabo mu banyamahanga mu gisekuru cya mbere pawuru ashobora kuba ngo ni byiza bo ubwabo bavuga ko batari abange ntabwo ari abo mu itsinda ryanjye ahubwo nabo kwa reka tuvuge nabo kwa dioterefe dioterefe hari uwo umwe nibyo dioterefe sinzi niba hariho hariho babiri hariho babiri babanje kubana na paul nuko nyuma barigendera bagenda ukwabo nuko iyo ngiyo bo barikomereje ariko bakomeza gukora batakivuga rumwe na paul bitandukanye na paul nuko rero abakurikiye de kirisito binyuze mu bukozi bwa paul ahandi muri yo hagati abo ngabo babarirwa mu gisekuru cya mbere cy'itorero ry'abanyamahanga ni ukuvuga ngo ba bandi bose bari bashamikiye ku bukozi bwa paul n'abandi babwiriza abutumwa ba bandi ariko bari bafatikanyije na paul ni ukuvuga ngo ba bandi bose bagiye bakira gukorwaho n'ubukozi bwa kirisito ari muri pawuro abo ngabo ni ababarirwa mu gisekuru cya mbere cy'itorero ry'abanyamahanga ndetse bityo bityo nuko byagiye bimera no muri buri gisekuru aho ngaho turimo turavuga ku ntore nk'imfura ariko kugira ngo ube ugize babandi basigaye babandi bazakire ubu gingo bw'iteka ariko batabarirwa mu mfura aho ngaho nabyo nta kibazo gihari ni ukuvuga ngo ndetse hashobora kubaho n'abandi bantu batigeze bagira aho bahurira na mesaje w'igisekuru cyabo ariko bakakira kirisito nk'umucunguzi wabo kandi ibyaha byabo bikezwa n'amaraso ya kirisito mwumvise rero uburyo ari ingirakamaro umuzuko muzu muri kirisito aharibo bantu bagiye baba mu itsinda rya mesaje w'igisekuru cyawe ni ukuvuga ngo kuba mu itsinda ntabwo bivuze ko mesaje yabaga afite itsinda rimwe muri iryo teraniro akaba ariho hazaza ajya mesaje aba ari mesaje w'igisekuru cyose ndetse n'intore zose z'imana ziba zibarirwa muri icyo gisekuru wenda mesaje ntashobora kuba yabashyikaho ku giti cye ariko ubutumwa bwe bukabageraho bunyuze mu bandi bakozi b'imana bajyana ubutumwa mu mpande zose ubu butumwa bukahagera bunyuze kuri mwene data runaka ariyo wabutwaye ubwo butumwa akabugereza ku wundi muntu n'uwo muntu wundi nawe yabusoma akavuga ati ibi nibyo njyewe nari ntegereje ariko mwumva uburyo aba yari ategereje iki ubutumwa bw'imana bujyanye n'icyo gihe cye n'icyo gisekuru cye. iryo ni ijambo rituruka mu kanwa k'imana uwo ni umutsima w'ubugingo bw’iteka ryose ibyo ni ibyo kurya byo mu mwuka bigenewe ubugingo bw'intore z'imana muri icyo gisekuru n'uko mwumvise rero uburyo abo muri paradizo bamubwiye bati wowe aza azagucira urubanza naho abandi nabo bazacirwa urubanza paul n'abandi bo bamesaje bimeze biti nabo bazacirwa urubanza ariko uzacirwa urubanza ni winjira natwe tuzinjirana nawe murumva yuko tekereze cyane abandi ni ibintu bikureba wowe natwe hagati yacu na ni niwinjira twebwe tuzinjana nawe nihinjira hinjira ni itsinda rya paul rizinjana nawe ariko twebwe ntabwo tuzinjana na paul tuzinjana nawe nubasha kwinjira mwenyura ataburanye namarangije arahozati ati na nawe zacibwa urubanza ati yego zacibwa urubanza yego ninjira nanjye nzinjira nuko rero nabwirije nk'ibyo pawuro yabwirije nabasha kwinjira nanjye nzinjira kandi bose bazinjira bamareka mesaje uko ari barindwi ndetse binjirane n'abantu binjirane na mesaje imana yagiye itanga muri buri gisekuru naho twebwe niba mesaje yo mu gisekuru kuko ibereye ko muri dispansiyo y'ubwami niyinjira natwe twese tuzinjirana nawe kandi we azinjira kandi azaba adobute kandi azagira undi mubiri mushya kandi intore zose zimana zo ku munsi wa nyuma mu gisekuru isekuruye reko komeza imfuruka muri dispensasiyo nabo bazinjira kandi binjirane nawe kandi bazagira umubiri w'iteka ryose ndetse ni byiza rero isomo rya cumi ubwiru bw'amadimansiyo mwumve namwe ibintu byose bizingiye muri buno bwiru bw'amadimansiyo umuntu wari wese yavuga ngo none se ni hehe mwebwe muzakirira uwo mubiri w'iteka ryose ari wo murimo muvuga mwumvise yuko hariho andi madimansiyo kandi va bidatinze tuzakira umubiri ujya mu madimansiyo yose umubiri w'iteka ryose wabe ubwiza kandi tuzagira ishusho n'imisusire by'umukundwa wacu umwami Yesu y'yesukirisito ryabayeho irirwa rikomeye cyane kuri gkundi ari kumwe namwe muri uyu mwanya ndimo mbahamiriza buno buhamya buvuga ku bwiru bwa madimansiyo twumvise yuko ari amadimansiyo angahe amadimansiyo arindwi irya mbere umucyo demansiyo ya kabiri igihe dimansiyo gata e gata gata ya gatatu ibifatika biboneka dimansiyo ya kne amaonde ya yaanukuzimasoa kuzimu dimansiyo ya karindwi imana mwamaze kumenya amadimansiyo yose rero aho ngaho dutahuye aho twebwe twakirira imigisha y'imana aho iba iturutse imana igakomeza kubaha imigisha mwebwe mwese imigisha ituruka muri demansiyo ya karindwi igaca muri demansiyo ya gatandatu igahinduka ukuri iyo migisha yose muri iyi demansiyo muri kino kirere cy'aha twebwe dutuye kandi vuba bidatinze twese duhindurwe kandi tujye mu birori by'ubukwe bw'umwana w'inama mu ijuru mu rugo ndetse mu rugo rwa data wo mu ijuru mu izina ry'iteka ry'umukundwa wacu umwami Yesu ukirisito amena kandi amena ni byiza ubungubu igihe cyagiye kidushirana mbere na mbere byatangiye ntazi uburyo ndibuze kuhagera none birangiye ntazi uburyo ndibuhave ni byiza rero icyaba imana igakomeza kubaha imigisho mwese kandi imana ibarinde kandi na nijoro ndaza kuba ndi ahantu hitwa kijyogaryo yego ni ahitwa kijyogaryo muri kito ekwadoru ndimo mbaha ubuhamya bwa kanoze ndebe niyo abiri aha ngaha nkubwije ukuri ntago ndimo nkumva ndahangaha ubwiru bw'igihe n'ibihe nk'uko biri mu bubasha bwa data ibyo birarebana n'amadisipansasiyo ibisekuru n'ibindi nk'ibyo ngibyo siko bimeze nuko turaza kureba ibirebana n'ubwo bwiru ubwiru burebana n'ibihe ibihe nk'uko biri mu bubasha bwa data ibyo ni ibya na nijoro imana niba ishaka kuyaha i masaha saa kumi n'ebyiri n'igice saa kumi n'ebyiri n'igice turi aho ngaho haba hari giterane cya nyuma cyo muri runo rugendo muri zino ngendo kubera ko mu gitondo kare rwose turaza kuba tugiye cyangwa hariho ikindi mu gitondo rero tugomba kuba duhari saa moya turi ku kibuga cy'indege ni ukuvuga ngo rero byakabaye nk'isakumi za mugitondo ni byiza birasa nk'aho turimo twiga nk'abanyamegizike twigira ku banyamegizike ariko wenda hanyuma twaza kubivugaho kubera ko tugomba gukora urugendo tuva no kumi n'ebyiri za mugitondo isa sita ni isa sita aha ko hari karere nubaba twagomba kuba duhari saa moya aha ni ku masaha ya bogota aha yine mu myihangane ko nabaye nk'uvangirwa ho ku birebana n'amasaha y'indege ariko uku nabwo ni sibyo ni byiza rero ntabwo tuzaba turi hano saa kumi za mu gitondo ahubwo ni saa kumi n'ebyiri sibyo ku masaha muraza kuba mwagenye ariko byibuze nk'i saa tatu tugomba kuba tugiye i saa tatu ndizera ko yaba ari saha nziza wenda niyo saha haba harimo ubwicucike bw'imodoka nkeya ariko tuzaba turi mu giterane ndetse iby'imana izaduha byose muri uwo mwanya byose tuzaba turimo tubyakira muri uwo mwanya nta somo ryabugenewe rihari sibyo rero ni ngo ni amateraniro giterane cy'inyongera niba hariho amasomo amwe n'amwe twari dufite ari ku ruhande sinibuka benji cyangwa se huriyo sinzi niba barabaye nk'abayategura nyuma yaho twaza kubishaka twaza kubishaka ni byiza ko mwaza kuba nk'abayanyereka ni byiza turaza kubireba turaza kubireba ibyo ngibyo byose nk'abasigaza turaza kureba niba hariho rimwe muri ayo masomo twakwifashisha ejo mu gitondo ariho n'andi masomo menshi hari sinzi inyanya nyafite aho ngaho nayo turaza kureba ngo ni irihe somo twakwifashisha ryejo ku gitondo nuko rero imana ikomeze ibahe imigisha mwese kandi imana ibarinde mbashimiye cyane kandi uburyo mwabaye hano n'uburyo mwateze amatwi kandi murushaho gukataza imbere mukorera yesu kirisito musobanukirwa ubu bwiro bw'amadimansiyo kandi imana iteka ryose izakomeza kudufasha iri mu rya karindwi no mu rya gatandatu ndetse no muri iyi demansiyo ni ukuvuga ngo imana hose izahakorera kugira ngo bibere umugisha buri wese muri bwebwe ndetse no kugira ngo nange bimbere umugisha no kugira ngo ndetse bibere umugisha buri mwana wese w'umuhungu n'umukobwa w'imana no kugira ngo bibere umugisha ishyanga ry'abaheburaye nabo icyamimana igakomeza kuba imigisha mwese kandi imana ibarinde mukomeze mugire umugoroba usendereye wuzuye imigisha y'umukuru wacu umwami Yesu kirisito marayika wisezerano amena kandi amena mu izina ry'iteka Yesu kirisito ameny byiza hamwe natwe hano imana igumisha franklin kandi hamwe natwe franklin kugira ngo akomeze